nukino gitondo nukino gitondo reka dushime imana tutangira amasengesho yacu iki gitondo data turagushimye tuguhimbarije ko uri mwiza iyo uvuze biraba iyo utegetse birakomera uri gitare cyacu uri imana yacu ububasha muri twebwe turasenze kugira ngo urusheho kwigaragaza urusheho kwitamura mu gitondo nk'iki ngiki utwigaragarize ukore ibikomeye hagati muri twebwe kubw'imbaraga zawe kubw'amavuta yawe akomeye kandi turasenze ngo buri muntu wese tubanye muri aya masengesho muri iki gitondo arusheho kugenderwa n'Uwiteka imbaraga zawe zimubeho cyane amavuta yabeho cyane mu izina rya Yesu Kristo rihambaye n'uvuga bikaba n'utegeka bigakomera isi yose yuzuye icyubahiro cyawe papa reka umwuka wawe arusheho kubana natwe imbaraga zawe zirusheho kutwuzura no kutwuzuza mu izina rikomeye rya Yesu Kristo amen ya Imana rero iguhe umugisha wowe utajya uhwema kubana natwe mu gitondo nk'iki ngiki wowe utajya uhwema kuba muri twibature ndabashimye ba Soul Healing mwese aho muherereye abari mu mujyi wa Kigali abari ku mpande zitandukanye z'isi muhabwe umugisha turabakunda kandi Imana ikomeze kubaho umugisha rero abatugezeho ari ubwa mbere wowe ufunguye iyi video ari ubwa mbere ukabaye natwe ku gicano cy'uyu munsi kugira ngo nkubwire ngo kino gitondo kiraba ari gitondo kidasanzwe ku buzima bwawe ni gitondo rero cyo gutabarwa niko numvise umwuka w'Imana acyita ndabizi ko Uwiteka ari butabare ubuzima bw'abantu be ari butabare abantu be mu buryo ubu ndetse n'ubundi Imana y'amahoro rero ikomeze kubanezeza kandi mukomeze guhabwa umugisha mugero turiho twitegura twakirana dushima Imana reka tugire umuntu dutumira ugire umuntu sharinga iyi video cyangwa se umubyutse umbwire ngo byuka dusenge byuka tugire gute dusenge Imana y'amahoro iguhe umugisha wakoze mwuka wera ko uje gukora imirimo ikomeye lezo mandara pazekete ndagushimye ko uje gukora umurimo ukomeye ndagushimye ko uje kwigaragaza ndagushimye ko hari umuntu uje gushoboresha iby'ubutwari ndagushimye ko hari umuntu uje guha imbaraga n'amavuta adasanzwe muri kino gitondo mu izina rikomeye rya Yesu dusenze twizeye tuvuga ngo amen reka rero twakire abaramyi nk'uko bisanzwe abaririmbyi badufashe muri praise and worship mu ndirimbo yabo ubundi tugaruke twinjira mu mavuta yacu yo gusenga no kumva cyo Imana ituvugaho gitondo rero kiraza kurangwa n'isengesho ry'ubuhanuzi ube maso wumve icyo Uwiteka avuganye nawe Imana iguhe umugisha
Yesu umwami Yesu abahumugisha abaramyi bahagaranye natwe mu gihe cyo kuramya no guhimbaza Imana dukoresheje indirimbo zo mu gitabo gitonuriro kenshi dukoresha indirimbo zacu zo mu gitabo cy'abarokore gitabo indirimbo zo kuri 34:18 ryo jambo tugiye gusoma tugenderamo kino gitondo. Abakiranutsi baratatse Uwiteka arabumva abakiza amakuba n'ibyago byabo byose. Haleluya. Abakiranutsi baratatse Uwiteka abakiza amakuba n'ibyago byabo byose. Abakiranutsi baratatse Uwiteka arabumva. Aho hano ushaka kugira ngo dutinde cyane. Baratatse Uwiteka arabumva abakiza amakuba n'ibyago byabo byose. Imana ishimwe cyane. Petero nawe yavuze ijambo rikomeye cyane avuga ngo muyikoreze amaganya yanyu yose kuko ayo yitaye kuri mwebwe. Abakiranutsi baratatse bavugije induru barahamagaye batabaje Uwiteka barataka Uwiteka nawe barabumvira ari mu ijuru abakiza amakuba. Oh, thank you Jesus. Iri jambo ndagira ngo wibuke umunsi wigeze utakiraho Uwiteka igitondo cyangwa se umugoroba watakiyeho Uwiteka akakumvira agakiza amakuba yawe. Reka mabwire ngo impamvu duhagaze, impamvu tugikomeje, impamvu tugisenga, impamvu tudacika intege, impamvu tudacogora nuko hari igihe tugeze gutaka Uwiteka akatwumva akadukiza amakuba yacu. Rero Pawulo yavuze ngo Yesu Kristo ko yari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose. Imana iherutse kumvira Abisirayeli bari muri Egypt mu gihe batakaga baratatse biravuga ngo batakishwa n'uburetwa bakoreshwaga muri Egypt. Mu gitabo cyo kuva ibice 3:7 bivuga ngo Uwiteka yumva gutaka kw'Abisirayeli batakishwa n'uburetwa bakoreshwa muri Egypt, batakishwa uburetwa bakoreshwa n'Abanyegypt. Baratatse cyane, baraboroga cyane. Imana ishimwe. Igisengesho iryo jambo riragaragaza ko Imana yacu itwumvira iyo dutatse. Reka Imana yumvire gutaka kwawe. Bwana sifiwe sana. Icyo ngira ngo mbabwire aha ngaha. Haleluya. Ni ikintu gikomeye cyane kugira ngo turebere hamwe iri jambo ry'uburyo umuntu ashobora gutaka Uwiteka akamwumvira. Harimo ijambo rikomeye cyane, harimo ubwiru bwo mu mwuka buhambaye. Iyo dutatse, iyo umukiranutsi atatse Uwiteka aramwumvira akamukiza amakuba. Ntabwo Uwiteka kumvira ubusa. Ushobora gutakira umuntu akakumva, akakumva rwose kutatse ariko akagusiga akakwihorera, ariko Uwiteka ntabwo ajya akureka. Ariko ngo n'abakiranutsi batatse. Bwana sifiwe. Iyo reka 17 avuga ngo amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi ngo kandi amatwi ye kuri 17 amatwi ye ari ku byo basaba. Ni ijambo ryo muri Zaburi tumaze gusoma. Amatwi ye ari ku byo basaba. Igihe cyose uhagaze nta mutima ubucira urubanza. Igihe cyose uhagaze wumva wejejwe. Igihe cyose uhagaze wumva uri muri pozisiyo y'Uwiteka urimo utaka. Uzajye utaka kandi udafite ubwoba. Jya utaka udafite impungenge kuko Imana dusenga ni Imana yumva gutaka. Bwana sifiwe. Gutaka no gusenga biratandukanye. Gusenga ni igikorwa
gishobora gukorwa n'umuntu wishimye cyangwa se ubabaye. Gusenga ni igikorwa gishobora gukorwa n'umuntu ushaka gusabana n'Imana gusa, nta n'ikindi nta. Ariko iyo bigeze mu gutaka, hata ku muntu ubabaye, hata ku muntu ufite agahinda, hata ku muntu urushye kandi uremereye. Abisirayeli bahuye na Farawo mubi wariho icyo gihe muri Egypt, ababera mubi, abakoresha uburetwa, barakubitwa, bagiraho abadamu babo batwita bakabyarira mu nzira, n'indi jambo rivuga ngo kubyara nk'abaheburayo ryaturutse. Bahuye n'ibigeragezo bikomeye, bahuye na Farawo mubi cyane. Ushobora kugenda mu buzima bwawe ufite Farawo mubi mu buzima bwawe, ufite Farawo mubi mu mibereho yawe. Hari igihe ushobora kumusenga ariko ukaba ufite Farawo mubi wihisha ahantu, Farawo mubi ukorera ahantu kugira ngo unanirwe cyangwa se unanizwe, kugira ngo utishima, kugira ngo uhore mu gahinda, kugira ngo uhore mu mibabaro. Birashoboka ko Farawo wawe ashobora kuba ari mu kazi, birashoboka ko Farawo wawe ashobora kuba ari mu rugo iwawe, birashoboka ko Farawo wawe ashobora kuba ari muri famiye yawe ya hafi ya bugufi, akagutoteza, akagucugusa, akagucunda kabisa, ukumva ko ubuzima busa n'ubuhagaze. Abisirayeli nabo ngo baraboroze kuko bari bafite Farawo wari wabashyiriweho cyangwa se wariho icyo gihe kugira ngo ababere mubi cyangwa se ababere ikigeragezo, batakira Uwiteka. Uwiteka arabumvira, abakiza Farawo wariho icyo gihe cyangwa se abakiza amaboko ya Farawo. Reka Uwiteka agukize amaboko ya Farawo wawe mu izina rya Yesu Kristo. Reka dutakire Uwiteka muri kino gitondo, dutabaze Uwiteka, twinginge Uwiteka muri kino gitondo. Ndashaka ko dufatanye nawe tugatakira Uwiteka, tukaborogera Uwiteka. Uze Bredizosa, takira Uwiteka, mubwire agahinda kawe, kiriya kintu kikugoye, kiriya kintu kikuhije, kiriya kintu kikubereye umusozi, kiriya kintu vedo bedizia ando melekiso fraduka ya hando mezowa ya namanda la potoko zoko praya lezike tekeze praya zono bradizona pradike dozama senga senga shtiyangi senga zamuvulia usenge mogatoya langolo banamanda labasike koso praya mezango lobandilima zangai gostiko bangai enemando la pasto fobradia langozo meni ansi dekite pradosaya dekadofatai nawe dutake tuoge take turogere Uwiteka. Duhamagare Uwiteka muri kino gitondo, duhamagare imbaraga z'Uwiteka muri kino gitondo. Hamagare Uwiteka agukize Farawo w'uburwayi, Farawo w'ikigeragezo cy'umubiri, ahantu hose afatiye ku mubiri wawe. Turamwambura imbaraga uyu Farawo wari ufashe ubuzima bwawe kugira ngo abukandamize, abunanize. Dore igihe kibaye kirekire, imyaka ibaye myinshi. Tabaza umuriro w'Imana mu izina rya Yesu, tabaza imbaraga z'Imana mu kino gitondo. Labaraze keteketere raza labradoze toza labradozea liyoso liyasakata kapata kapazakata yezeke ya rabazo korobo zotoru ya rabasika rabazeta. Senga chanu tabaza Uwiteka avane ho Farawo. Haleluya, komeza senge chanu nada, komeza senge, komeza wamagara Uwiteka, komeza hamagara imbaraga z'Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo. Hamagara imbaraga z'Uwiteka, hamagara umuriro w'Uwiteka muri kino gitondo. Liya sabrada zekete zekete liya mazamara bazekete ya zambradu zeku zatura digezando labazata rabazekete kezekete kezeke yakapakapaka zata rabaziyaso. Imbaraga z'Uwiteka zinze muri kino gitondo, imbaraga z'Uwiteka
umwami w'abami turagukunda zitamure muri kino gitondo witeka yigaragaze witeka yitamurure witeka yitamurure witeka yitamurure witeka yigaragaze yigaragaze mu mbaraga z'umuriro yigaragaze mu mbaraga z'amaraso ye ola baso rikeze tekato ya maza la pradozo mezikite zandura ba ya kazota yego umwami Yesu ngwino muri kino gitondo witamurure muri kino gitondo wigaragaze umwami Yesu hari farao uri mutoteza ubwoko bwawe hari farao uri mutoteza ubwoko bwawe hari farao uri mutoteza ubwoko bwawe bene data baragutaciye ngo bataciye uwiteka harabumvira bataciye uwiteka harabumvira bataciye uwiteka harabumvira Uwiteka arabumvira bataciye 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 uwiteka lobozo koto maze keterebeze zekeriya mazanto rokobozo torobozia maze ketekeriya ramazo wekapata rabazeke rikezekete rikozo to ramazekete bata chuteka witeka we turaguhamagaye muri kino gitondo turaguhamagaye muri amasaha witeka we turagukeneye muri kino gicuko dukeneye ubuntu bwawe mwami w'abami dukeneye imbaraga zawe gitare cy'amahanga turagutakiye turagutakambiye turaguhamagaye turakwinginze ingingo uwiteka mutakira umubwira agahinda kawe hari umuntu imana igiye kugendera muri kino gitondo uyu muntu yari amaze igihe kinini cyane abaswe n'agahinda gakomeye agahinda kari kamubanye kenshi ubugingo bwe bwari babaye cyane ndamusengeye muri kino gitondo laba labaraza lekezeketekezeke zekeriya masanto riyamazeketeriya rikozo padizo riyamando Yamande kezeke pekezo koso twaza utabaje uwiteka we witamure muri kino gito turagutabaje ngo wigaragaze turagutabaje ngo witamure turagutabaje ngo witamure turagutabaje ngo wigaragaze turagutabaje ngo mwamukize turagutabaje ngo vaneho indwara msengeye uyu wari ufite farao w'uburwayi kugira ngo uwiteka mukize uyatakijwe n'uburwayi igihe kinini cyane ababajwe n'umubiri igihe kinini cyane turasenze ngo imbaraga z'imana zimuzeho turasenze ngo amavuta yamuzeho yewe kristo mwami w'abami gitare kizima gikomeye gitare kizima gihambaye ramaze ramaze kiti rikizi kiti wiyamazonto rikapraduziso wikamandiri bizikito wiyamazonto alapradizo rukuzo pradiza wikato zikiti zikito rikito zarama ziketo rikata maziki wistoko pradizize riyamazanto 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 riyamaziki riyamazanto riyamazoko riyamazikito riyamaso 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 robozokoto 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 wino mwuka wira w'imana wino witamurwe wino wigaragaze muri amasaha wigaragaze mu mbaraga z'umuriro w'uwiteka wigaragaze mu mbaraga z'amaraso yesu witamurwe igitabo cy'amahanga wigaragaze mana ikomeye wigaragaze mana ikora ibikomeye wigaragaze mana ishoboye byose wigaragaze mana igira ikirema ikagikomeza wigaragaze mwami uzana ubuzima wigaragaze mwami uzana ubuhamya yesu mwami w'abami lebaza lebrazo lebraza lebrazo lebraza lebrazo leketoza zandebandirima labazo kotobo zaketekezeke mazantorobozia labrazekea mazontorobozu zekeriya mazanto rekezota remazota rebrazuka yemezekete labazokoto rekapazete rezafraduzai labazokoto mezeketekezekete rekap
Pazotorobozo, Riabazantara Bazaya, Rika Pazatara Bazaya, Nidongami Tamore, Huno Rigala Gazemami, Vana Farao, Wadwe, Vana Gezo, Intelligence, Human Zexecruziba, Rumene Data, Les Hombres, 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 We kapazataba, we kapasokoto, we kapazotobo, we kaprazotaba, yamaziketiza, zonga mahandoza, zonga bahandozom, zonga pradizika, yamazoka prazosa, yego mami yeso, jene gena mami, koribili mikome mami wawa, koribili mikome itali jihapa, koribili mikome mami wawa, vana hinhambara jitali jizima, vana hijago bana yacho, vana Migambio siyo mwijima Zo supra, zo kete Mazondo, makete Mazombra, marigezo Mazandaraba, mazikiribi Landarabaza Rekozo korobo Reseketiza Lazombre, lazombre Lazombre, lazombre Tekeze kete Bwizina mjeiso Itamuwe mname Igaragaze mwekino gichoko Igaragaze mwekino gitondo Igaragaze mwame Tawara mwami Yesu turagutabaza turakwinginga turagutabaza turagutakiye mu izina rya Yesu hari abantu bababaye imitima babaye mwami Yesu witabare muri kino gitondo urumene datu babaye gutabare muri kino gitondo abashuna umwana we uyu mwana arwaye igihe kinini cyane uyu mwana abasha igihe kinini cyane turamusengeye turamwombeye baba kupona, tunamwombea baba kupona, nguvu yako baba, imponyeshe kabisa kwa nguvu za mbinguni nguvu yako baba, imtoe nafasi, mfikishe nafasi twaomba ushindi kutoka mbinguni, twamagaye mwami Yesu, ubuntu bwawe kwitamurwa muri kino gitondo, kwigaragaza muri aya masaha kwigaragaza muri uyu munsi wa none, ngwino witamuriwe, ngwino wigaragaza Gitare cy'amahanga mana yacu tugushimye kuri mu witamura mwamuri muri garagaza kino gitondo witega kwigaragarize witega gutabare witega gutare biravango hari umuntu wari umaze imyaka 38 ku kidendezi ategereje ubutabazi bw'Uwiteka iyo myaka yose ntabwo yabonye ubutabazi iyo myaka yose yabonye abandi babona ubutabazi Waguma hahandi iyo myaka yose abandi baratabawe waguma mu rwego rumwe abandi baratabawe waguma hano hamwe abandi baratabawe wowe byawe byatinze abandi byarasubijwe wowe byawe byadiniye ndagusengeye muri kino gitondo Imana igutabare hari abo musengana basubijwe hari abo mwakoranaga basubijwe lozo vale pradizo hari umuntu ndimo numva mwiyerekwa uyu muntu yararambiwe cyane mu mutima we uyu muntu yumva agacitse intege mu mutima we yumvaga ibyiringiro bitamutse mu mutima we yumvaga agahinda kamubanye kenshi mu mutima we ndamusengeye mwami ngo mugire neza uyu muntu uvuga ngo barandarambiwe data ntegereje igihe kirekire data ndakwinginze ngo mutabare mwami atarasiba mutabare mwami atarananirwa losopata yekeze ndiba Zonduru buzu Yakanda prazosa Yakande prazosa Yakando pradozeza Yakando prazosa Le consto Le consto Le consto Le consto Zabinima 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 Tokuru buzuku Tokuru buzuku Tokuru buzuku Tokuru buzuku Tokuru buzuku Tokuru buzuku Ribanda ramanda Ribanda ramanda, ribanda ramanda, ribanda ramanda, ribanda ramanda, zuku zuzu, yeketi zibi, yanda bandaraba, yakata kabasa,
Gozokotokobo, Yakapakatapata, Yakapakatakata, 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 Zozo Praso, Zozo Praso, Zozo Praso, Likosto, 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 Zanima, Ligazaba, Yanemaza, Yabahazo, Zobadi Banaba, Rubanaba Zanaba, Rikaba Zabara, Likabana Bazai, Zeke Zakaprai, Zaprai, Zanduku, Zikiti, Mazabara, Mandidi, Pratoso, Zokozo, Rizonsa, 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 Leke Pazotoya, Rikazo Kapraya, Avanzi Kumishi Mahejuru, Avanzi Kumishi Mahejuru, Avanzi Kumishi Mahejuru, Zonde Baniba, Avanzi Kumutina Kumujimba, Lovedo Zamenima, Lama Kabakaba, Rika Prazota, Rizonde Pradozando, Rika Pradozando, Rika Pradozando, Yes, Mutavarema, Yes, Mujimbazi, La Prazo Kopraya, Lezonda La Prazeki, Rita Gutiani Wakui, Rita Kubia Habje, Rita Kuchumurje, Ahogumez Mutonga, Ahogumabi Kimbaraga, Musayu Re, Mufani Misayo, Nachakuna Yamarawa, Zegedi Gidigidi, Lava Luzo Pradisa, Lama Zekitizai, Romutirano Se, Zeketeke Prasosa, Yufusevirawa, Yekeziti, Zebraduzana, Mande Zebai, Likazunda Pradusa, Yandeka Praduzeko, Reka Pradisa, Neketi, Zanguluba, Aigenisai, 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 Dikata, Praduzo, Reketo, Zobradi, Likoto, Rebrada, Rizonta, Mazoto, Reka Praduzo, Rindibaza, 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 Tiki Tikiti, Reka Pasata, Reka Pasata, Reka Pasata, Reka Pasata, Reka Prazota, Reka Prazata, Litozoto, Reka Pazonta, Reka Bradizo, Litoza, Retonza, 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 Bikiti, Mazata, Meziki, Zokuru, Mandiri, Mazoto, Mazanta, Makato, Maziti, Mazombra, Mambradu, Maziki, Mandobra, Mezota, Yekaza, Zaza, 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 Rekateza, Manirigi, Mazonto Pride, Listu, Listo, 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 Zeketaka, Pata, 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 Haromo, Nundibu Sengira, Havanarimara Zuka, Nibonda Duva, Mire, Kondibu Senga, Mundibi, Haromo, Nundibu Mbona, Himandi, Mizura, Barivara Kanda, Mizuge, Tinini, Navarozi, Barivara Motri, Tiriye, Bara Muzingi, Hano, Zebada, Bada, Bada, Lezo, Koto, Bada, Zegede Mezegiti, Nimona Bumba Mumoka, Nabumba Haguruka, Nabumbaya Chiruzuma, Nabumbaya Chiruhamia, Zombradiza, Zombradiko, Zombredikozo, Zombregezegeto, Zombregezakata, Zombredikazota, Zombradazota, Lama Rama, Rama Rabaza, Rama Zakata, Zokozo Sopra, Lost of Fire, Achim Paraga, Zokofana Ohano, Achim Baraga, Zokofana Huyam Yoka, Achim Baraga, Zokofana Huyam Yoka, Achim Baraga, Zokofana Huyam Yoka, Lezonvra, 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 Dekitete, Zakatagata, Bakatagapa, Zonobanaba, Rekezeketa, Rama Zantaraba, Zongorobozo, Zokorobozo, Zekirimizi, Zamborobozo, Zakapataraba, Zengiriarama, Zantaraba Zaka, Harimbaraga Zekuzaho, Harama Butago Twechira, Harama Rogo Twechira, Haruma
ububasha bukuzaho hari imigambi y'umwanzi kuvaho hari ukora kwa satani kuva ku buzima bwawe hari imbaraga z'Imana zigutwicira hari umuriro w'Imana ukuzaho kino gitondo turakubereka ubuhamya kino gitondo turakubereka imbaraga kino gitondo Uwiteka ararwana n'ibikurwanya kino gitondo Uwiteka aratsinda ibigutsinda lebezebeze langaza balaba lango zobolobo rukeze ndemazo lama zantola bradiza ndasenge mu gatuza kawe Imana gukiza uburwayi wari ufite mu ngingo zawe uburwayi bwakuryaga mu ngingo Uwiteka arimo aragukiza hari mwene data umwe wari urwaye ingingo ndimo senga mbonye Imana igukiza siko bizahora ntabwo uzahora ubabaye ntabwo uzahora urembye ntabwo uzahora urembye zegetegeze mandrazo mandrozo manreza mandrozo zeketezo praduza lambraduzo pradezi hari umuntu urwaye kino gice cyo hasi kino gice cyo hasi cyararwaye cyarangitse no kugenda n'ikibazo ufite agahinda kenshi warivuje biranga si ikiganza cyawe ku nda yawe ndohereje imbaraga zikomeye ndohereje umuriro w'Imana ukomeye ndakubatura ndakuvanaho iyo ndwara mu nda yawe mu ngingo zawe lebezekete lebrezekete zindi mazongo zanga ya mazonda la mando zopredizo la costo freda zopredizando la mazongo ropa zakataka patata kapatata zakapaka pataka pradozo zaprataka pakataka pa wapataka taka zato resaka pataka pradozo to reka pradozo to ropo zuku rekataka pataka pazato riazanta rabaziki izikiti reka pradozo to ropo zuku ropo zika yamazonto pradike zon pradozo zekezi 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 zana support mwami yeso ituke ku mpande nyezisi zana support mwami yeso ituke ku mpande nyezisi twamage support yawe twamage support mwuka wera twamage support imbaraga zawe twaguhamagaye mwami yeso zonde bra zonde bra zomeke zonde bu zutukuzu zabada zatata kata kata kapa zonto prade zekete zeke zambradu zamanda rabazeke zambradu zutuku zukutu yama zekete kezekia resto praya resto resto praya zonto pradizo zonke patakaya haromu yowimana dimunda umfa mchire dimunda umfa yowimana tukichiru uzima mgawe dimunda umfa yowimana tukiki migambi yungijima dimunda umfa yowimana kubita hasi ibikorwa byose by'abarozi turamburwa imbaraga muri kino gitondo turamburwa imbaraga muri aya masaha turamburwa imbaraga muri uyu mwaka turamburwa imbaraga muri iyi tariki Uwiteka arabyambura imbaraga ibyakunanirizaga ahantu ibyakuzingiraga ahantu Uwiteka byambuye imbaraga numvise Imana ihagurutse umuntu lezonde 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 le mahazo le mahazo le mahazo de Christophe Landomeze kele pradusa Lama zongu rubu zutu Rama zingili mizikiti Lama zongu rubu zukutubu Rika zabara bazaya Lizom praduziki Rama zongu rubu zu Rika zandu rubu zuku Rika bazambara bazaka baka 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 Rika taka baka taka taka Rika zaka baka taka baka baka Lizom praduziku rubu zukutu Riyama zongu Rubuzukuru buzuku ya mizikiti kizikiti lambra duzambra duzi ya praduzambra duzandi la praduza ya kuzutu ya kuzutu ya kuzutu ya kuzutu talamaza taramaza taramaza talamaza talamaza talamazo talamazi zandirigi dakabaraba londuru buzu zunguru buzika Yes, nimundumva ubuntu bw'Imana mu buzima bwawe. Numvise imbaraga y'Imana
imana itwikira umuntu muri kino gitondo numvise imbaraga y'imana isatira ubuzima bwawe numvise imbaraga y'imana igukiza urubwa yashyizweho n'abantu bagushyizeho urubwa barakwangije bagusize umwanda baragusebeje cyane mbonye imbaraga z'imana zikuvanaho urubwa mbonye imbaraga z'imana zivana igisebo ku buzima bwawe mbonye imbaraga z'imana zivanaho igisebo mbonye imbaraga z'imana zivanaho igitutsi mbonye imbaraga z'imana zivanaho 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 imbaraga z'uwiteka ziravanaho imbaraga z'uwiteka ziravanaho imbaraga z'uwiteka zirakuraho igisebo imbaraga z'uwiteka zirakuraho igisebo imbaraga z'uwiteka zirakuraho igisebo zabana baraba n'amazo n'urubuzo zakabarinizo ledo prazo zampranizo zampranuza zampranizo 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 zantarabazo zanginibizi zangolubuzo ramazanta yamazuku yamazonto yamazikitia zanga yamando dekia mazanto belova labranuzia lamarabaza katakata ya zakaya uzetuka praya zentote prezota yemizanga yamazonto westota ligeni manzo labrado rambrado zondikia zompraduzazo yangi zompraduze ligria lambraduze lepraduza yampreduza yampraduzezo yampraduze yampraduzezo yampraduza yampraduziki yantoka pakato mezingidi gizikitia rapraduzo toro praduzo rapradizo zankata kapa zontokurubuzo zambari yamaza wekampraduzozo lezompredoza lamazanto reyamazikia zani yamazo lemazondorobo rabazaka yabasata yamazantaya zukurubuzo turubuzo kurubuzia mazingini praduzanto likazo praduziki yamazamandiriyama yabakabarama zukurubu yamazindiriya rabaza yego mwami ndimo ndakumva hari umuntu imana yitamuruye muri kino gitondo hari umuntu imana isuye mu mbaraga z'umwuka wera hari umuntu imana isuye mu mbaraga z'umuriro hari umuntu imana isuye kugira ngo imuvaneho igisuzuguriro imuvaneho urubwa hari umuntu imana igiye kubahisha zekete kezekete imana izanye inshuti y'umumaro mu buzima bwawe imana iguhaye amahirwe ya kabiri amahirwe ya mbere yarangijwe satani yarayangije akoresheje kugusebya kugusiribanga imana iguhaye amahirwe ya kabiri ndimo ndabyumva mu iyerekwa zedeba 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 zedebra zedebra hari umuntu imana ihaye amahirwe ya kabiri dangolo mazanta malebezo fraduza yekezete komeza utakira uwiteka arakumvira inshuti yanjye komeza utakira uwiteka mu mbaraga z'umuriro utakira uwiteka mu mbaraga z'ubutsinze arakumvira aragutabara arakumvira arakuvanaho ibyago arakumvira arakuvanaho igisuzuguriro arakumvira arakuvanaho urubwa uwiteka nyir'ingabo niryo zina rye turamutabaje muri kino gitondo gukiza ubuzima bwawe gukiza imibereho yawe kuvanaho ubucakura bwose bw'umwijima zopereze levo zelevo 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 delema zandiribo nakete yandaraba zandaraba zikiti zikiriya rabarama rabaraba rabaraba zokurubu zokurubuzu zakarabaza zantarabaza zantiribizi zangarabaza zantarabaza zokurubuzu zantiki zampraduzu zampreduzaya lambraduzuto lanrezopray zokupradizisu data wo mu ijuru vanaho akarengane imana iragutabara mu batabaje uwiteka ndasenze ngo akarengane kave ku buzima bw'umuntu uyu muntu uri murengana Yesu
mani shobora byose igaragaze uri mutotezwa mwami yeso ndakwinginze ngo murengere ndakwinginze ngo muhumurize uyu muntu ni mutotezwa uyu muntu ufite agahinda gahoraho agahinda kakabaye igihe kirekire mwami w'abami yeso nave gutotezwa gutotezwa n'indwara gutotezwa n'abana b'abantu gucishwa bugufi bive ku buzima bwe bive ku biganza bye bive mu mibereho ye Remazo, de kiti, bazanta, mazuntu, maketizo, labra dozoma, lambra diziki, zote kizikiti, fatumanya disenga nishtianye, sila mashuka kuruhande, ejerimana misengesho, wachira mizina yesu, ejerimana misengesho, wabohoka mizina yesu, ejerimana misengesho, wabohoka mizina yesu, numvisimbaraga z'Uwiteka zigota ubuzima bw'ubuzima bwawe numvise imbaraga z'Uwiteka zigutwikira nk'umwambaro ubutabazi bw'Imana mu kazi kawe Imana itabara akazi kawe igutabare muri finanse yawe umwukuriganya umwuka wiba urambura imbaraga muri kino gicuku urambura imbaraga muri kino gitondo urambura imbaraga muri kino gitondo umwuka w'inyatsi urambura imbaraga muri kino gitondo inyatsi y'uburyo ubwo ari bwo bwose iri kuri ibiganza byawe iri kuri imibereho yawe uwo mwuka w'inyatsi uwo mwuka uriganya urakurwaho mu biganza byawe urava mu buzima bwawe Yesu turagutabaje ijambo rivuga ngo ni Imana yita ku badafite shinge na rugero singiye mwene data udafite undi muntu wamurengera singiye mwene data udafite undi muntu mwami wamwitaho mwami yesu kugira ngo abari umwitaho abari umuhumuriza mwami yesu abari umuhumuriza mu mbaraga zawe zikomeye abari umugira neza mu mbaraga zawe zikomeye zeketeri bizikiti hari imbaraga z'Uwiteka ziza ku buzima bwawe muri kino gitondo hari imbaraga z'Uwiteka zambara ubugingo bwawe hari imbaraga z'Uwiteka zambara imibereho yacu izo mbaraga zirakugota zirakutwikira mu izina rya Yesu Imana ikurengere mwami w'abamudutabaye Imana ikurengere kandi ikuvugire muri kino gitondo ikuvaneho ibyakurwanyaga mu buryo ndetse n'ubundi mu izina rya Yesu ihamba zabra nizikiti zizizi yamazonturu buzukuru buzu wikapra nizizo Imana ikomeye igaragaze Imana ikomeye idutabare Imana ikomeye turengere mu izina rya Yesu Kristo Uwiteka Nyiringabo ihesha icyubahiro muri haleluya Uwiteka gutabaye muri kino gitondo akaba kwigaragarije igaragariza ubwoko bwawe muri iki gitondo reka kino gitondo winjiye mu yandi mavuta winjiye mu zindi mbaraga mu izina rya Yesu tusenge isengesho ry'ubumwe subiramo ngo mu izina rya Yesu nakiriye imbaraga z'ubutabazi ndagutabaje mwami Yesu untabare cyane utsinda ibitsinda unaniza ibyananizaga mu izina ryawe niho ngiye kwakira ubutsinzi mu izina rya Yesu amen haleluya Imana y'amahoro iguhe umugisha reka nakire abantu bafite ibyifuzo kwakira ibyifuzo telefone ndaza kuzakira uyu munsi nyuma mvuye muri studio tugiye kwakira ibyifuzo tugiye gusengera ibyifuzo data dusenye ibyifuzo bya bene data by'uburyo butandukanye duhamagaye ubutabazi bwawe duhamagaye imbaraga zawe turaguhamagaye ngo ubutabazi bwawe buze kuri bene data buri cyifuzo cyose yari afite mwami umusubirishe imbaraga zawe umusubirishe ubuntu bwawe mwami umugirire neza
umutabare rwose mu izina rya Yesu abafite ibyo banditse ugapapuro mwami Yesu ubyumvire muri kino gitondo abafite ibyari bagoye bitandukanye ubumvire muri kino gitondo baturakoze ko ugize neza mu izina rya Yesu uritamburiye muri kino gitondo uzanye humure uzanye ubutsinzi izina rya Yesu rihabwe icyubahiro Amen. Imana y'amahoro rero iguhe umugisha ko tubanye muri kino gitondo byifuzo bitandukanye dusengeye kandi Uwiteka yumviye gutaka kwawe. Niyo jambo ryo nkubwiye muri kino gitondo. Imana yumviye gutaka kwawe, yumviye kurira kwawe, Imana iguhe umugisha. Ndagira ngo nakire telefone z'abantu bagera muri 17 bamamagaye imbere y'abandi, mfite message zanyu z'ubuhanuzi. Ndasoje uyu mwanya kugira ngo mbashe gukomeza gusenga n'abantu bantu. Reka mvuge ngo Imana iguhe umugisha, ugire umunsi mwiza, reka mvuge ngo bye bye.